Hello guys, muraho neza abakunzi ba Mama Kera Art. Ikaze rero kuri YouTube. Channel yanjye bahaye ikaze kubashyashya. Nako mwese muri bashyashya ku iyi new video ya mbere na Prodince. Guys rero nta bindi bintu byinshi tugiye kuvugana, ikintu tugiye kuganiraho ni look. Look mbona mfite mwabona ko nsa neza cyane. Guys, ndagira ngo tuganire ku buryo ushobora kwikora makeup ukabisa neza ukoresha duke cyane tutaguhenze, wabona hafi kandi ugasa neza utagombye kujya gushaka umu makeup artist. Guys rero mbere yuko dutangira, ndagira ngo mbibutse mukandi kuri ako kazogera gatukura kanditseho subscribe mu Cyongereza cyangwa sabone mu Gifaransa kugira ngo ube umwe mu banyamuryango wa Mama Kera Art. Guys rero kanda no kuri ako kazogera kandi kugira ngo buri video yose na Prodince ukibona notification. Guys rero ndabakunda cyane, tudatinze reka tujye muri video. Guys reka dutangire rero twikoreho, ubundi mbereke uburyo ushobora gukora makeup ugasa neza kandi mu gihe gito. Ya mbere rero urabona ko mfite ibintu by'amavuta mu maso, urabanza ukihanagura. Gusa urabona ko njyewe ni pie utepie, urabanza ukiyepia, urangiza kwiyepia ukihanagura naka mu maso kugira ngo ugabanyeho amavuta. Ya reka tugire ubwo guys rero kugira ngo mubimenye neza. Uturengete twa makeup ugakora makeup nta mwanda uriho. Guys nyuma rero yo guhanagura amavuta, ikintu tuba tugiye gukurikizaho ni primer. Gushyiraho primer kugira ngo birinde uruhu rwawe ko biriya bintu bigiye kwisiga biba bifite ingaruka nyinshi ku ruhu, no kugira ngo urinde uruhu rwawe ko hari ikintu byinjira imbere nk'igishanga cyangwa n'ikikoroheye. Guys ikintu tugiye gukurikizaho ni ugusigatiro. Ngiye gukoresha Davis number 18 kwimayireba Davis number 18. Ya guys rero mu gusigatiro ikintu cya mbere hari akantuza katiro ingoye, urabanza ukazisokoza neza. Gusa ngewe mbere yuko nkora makeup nabanje kuziryamisha neza. Nzabibereka ukuntu babikora kugira ngo mbone uko nshisha mu tiro binyoroheye. Guys ku bijyanye na tiro rero, ikintu cya mbere umuntu akoresha tiro bijyanye n'akabaye, ngewe iyi ngiyi number 18 niyo nkoresha. Rero uhera hano mu nguni hano gatoya ukamanuka hano hasi ukahita uzamuka n'aha mu nguni hejuru bitewe na forme ya tiro uko ushaka ko iba imeze. Ntabwo ari byiza kuyisira ibanga, ubwo byarangiye tiro ubundi uca umurongo ugendera uko ingoyi zawe zimeze, ko wazepiye ugaca umurongo neza udatsindagira. Warangiza uwa mbere wa hano hasi ugize imbere ho gito, uyu uhera hano hatari imbere ko nyine ngiye nabanje gusigaho akantu utuntu turyamisha ingoyi. Hano rero urazamura tiro, urayizamura uca umurongo uzamura uko ingoyi waziryamishije. Ushobora gusiga tiro si ngombwa kuryamisha ingoyi, ushobora kuzisiga utaziryamishije, ariko ngiye niko nabishatse. Hano mu nguni usira ibanga utambitsa ntibyamika. Guys tiro rero ndarangije, ngiye gushyiraho, ngiye gukurikizaho konsiha pro konsila rero guys ibanga riba muri konsila ureba
kurevi ijyanye na po yawe ariko ngiye kuko bitewe n'ukuntu mbikunda ndazivanga konsira ndazivanga guys urabona ko mvanze iyi ijya kwijimaho gato n'iyi yirerutse ndabivanga kuko aha hererutse ndakwakoresha cyane cyane mu nguni. Guys, gisigaye rero ni ugucunga tiro. Ndafata ka concealer nge mvangiraho gakeya ubundi nze hano nshunge nkuko natangiye nkora tiro mpereye mu nguni na concealer niko bimera uhera mu nguni nuko bigenda neza. Guys, inguni rero nge nkunda ko iba ihighlightinga cyane kuruta ahandi. Niyo mpamvu ahandi ngiye gukoresha ya concealer nafashe yijimye. Uraza ni uguca umurongo mbese kugira ngo ya tiro wakoze ize imeze neza. Iri ku murongo. Ari ibintu bigoye ni ibintu byoroshye ikindi ugiye gukora ni ukuyimanura ndi bukoreshe akandi kaso mvange ya konsila yanjye nivange mu kuruhu neza bireke kuba ibintu bigaragara. Guys, makeup rero biroroha ariko nanone ntabwo yoroha cyane. N'aha hejuru rero guys nkoresha ibara, iyo bibaye ngo byiza cyane ushaka gukoresha foundation hejuru cyangwa se ugakoresha concealer ijya gusa nka foundation uri buze gukoresha witera makeup. Uca umurongo neza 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 ko iyo concealer niko kamaro kayo ni uguca umurongo kandi neza kongera ugafata ka kaso ukayivanga neza ku mubiri. Guys, urabona ko ntago ari ibintu bitinda kandi ukabusa neza cyane ni ya kunsira. Guys, rero nkuko muri kubibona ndi kugerageza kwihutisha cyane wese wakuyikora nyine wihuta cyane utaha rero arabyifashisha bari kwa guca umurongo bikanira bayigumishijemo. Guys, ubundi ikintu cya mbere ni tiro ikurikira na eyeshadow ama eyeshadow menshi ariko uyu munsi reka gikoreshe iyi. Guys, muri kuyibonamo mwareba neza urabona ko ifite utubara twinshi cyane nitwo rero ngiye gukoresha mvanga eyeshadow rero bakoresha uturuso n'utu n'ubundi biterwa nafasha ku bundi n'ubumenyi cyangwa n'ubumenyi ufite kuri makeup ariko nabonye ibintu byose bikora. Guys, njyewe ndi buvange rero mabara eyeshadow biraterwa n'uko ushaka kuyikura ariko nayo urayandara inyuma ugakura ijisho nyine neza cyane ku buryo ubona ko ari ibintu bitajagaraye ubona ko ari ibisobanuza neza kwigisha. Guys, ngewe nkunda kuvanga amabara cyane ndavanga ibyo cyiza eyeshadow urayivanga uravangavanga kandi ugahayirayitinga kano sawa na hivi
capo bitewe n'uko nambaye. Guys, urabona ko amabara ntacyo. Reka ngukire. Noneho ikindi kintu guys ngiye gukora ni ugufata nanone ya eyeshadow ndibemo akabara kajya kumera nka karanasize cyangwa concealer guys ubundi nsimusiga hano kugira ngo nzimye ya eyeshadow ireke gukwira ahantu hose aka ndabona ko utari kungeza ko mbishaka cyane ureba irindi bara rijya gusa n'umubiri cyangwa ukavanga ukakozamo ivanga ariko abona ko ririya mushishemo biri guhura ukanyuza hano munsi ya tiro aha ko nakoresheje akantu gahari ya tiro usa nk'uko kuraka ukaza hano ukaza imikapu nta bintu iriho iyo nimero y'inyandikire wanyandikira kuraka wanyandikira hehe guys rero ibindi gisigaye gusokoza ingoyi kuko waba wagiyemo ibintu byinshi mu munsi ngewe ijisho ndabikora ariko ntabwo ndi busige eyeliner ushobora kuza hano urabona muri iyi black ukagira gutya ugasa nk'ucisha hano kumukunzi kungoye gahamiza ugasa nk'ucisha ho gutya guys rero igisigaye tugiye gukurikizaho eyeshadow irarangiye tugiye gukurikizaho foundation guys rero eyeshadow turayirangije mu ntatiro isigaye ni foundation foundation nkoresha rero mu Kiss Beauty iri mate guys ayibona nkoresha foundation ijyanye na kara yawe siga foundation rero guys ntabwo foundation ushyiraho ibintu byinshi cyane twishyizeho byinshi kubivanga birakugora ushyiraho gake ukagenda ukavanga karajyana niyo mpamvu kenshi nkoresha kazana naka matsindagirisha ntabwo ukajya kakwitwiba foundation usiga gake nije gushya urabanga mu brush kandi sibye gukata itsindagira neza ariko nanone kuko turi kuvanga nari byo irinda kuhashyira foundation ukahanyuza akaraso gusa wigendera guys foundation yanjye rero ntabwo ari byiza ibi foundation byinshi ntabwo bisa neza si ngombwa urabona ko foundation yacu yamaze kutugeraho guys rero urabona ko foundation yacu iyo umaze gusiga foundation rero isigaye ni ugukontwaringa nshaka gukoresha kontwaringa hano munsi y'ijisho ukoresha concealer ushobora gukoresha amakontour yandi cyangwa se ugakoresha concealer ihighlightinga
kurusha ya foundation terwa n'igihari muri makeup nakwikomplike guys ariko mukiriya mfite gahanga mwavuga ndura mu mwumvisha ari ku muntu usanzwe ushaka kwikorera makeup we ku giti cye biterwa n'ubushobozi buhari makeup ntabwo ari induru guys rero gisigaye ubushobozi buhari ntabwo hejuru ushaka nta kibazo tuno tuntu dukora ibintu byinshi guys ndabona ko gatukura ariko ni labelle isanzwe ukoresheje iri primer gusa ariko njye nyivanga na kara kantu kugira rero lipstick hano lipstick iyo wazivanze ubona isa neza
ibintu gira bice cyane bitajya ku mubiri. Guys, niba utazi makeup ariko niba utazi kuvanga lipstick ukakibaza ibyo yikoze y'umuntu gusa iyo ukavanze neza ubona byiza bisa neza ndikongera nyiza kuko akantu gato kwiterera ingoma nabuze akantu ko kuza kumbikisha ariko reka nyiranje njyewe rero iyo ndi kutera ingoma nkunda gukoresha igurumi bakoresha bapuranta kuko niyo nziza niyo izifata. Guys, murazibona ni kuzibera umwambaro rero w'ingwe ureba gutya uko zimeze gutya ukuntu niko zinajyaho hari akatamusu nakiburyo niko tubigenza ahari duke habanza imbere ahari twinshi hakabanza inyuma zikuraho neza nuko ndimo kuzikuraho nzijagaraje yomeka ku ngoyi urayitaza azitaza tugacishaho akakantu kazamurimo tugashyiraho imbere ingoyi zisubiraho niyo mpamvu tuba tudashaka gusisa nuko nyine ushyiraho bitewe n'aho ushaka guhayirayitinga kwaba hari harayayitinga cyane ariko urabona ko gahise nuko imeze neza guys makeup yacu irarangiye foto